Je kaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nongeye kubashimira cyane abantu muhurikirana abantu mumora hafi abantu mudahwema kunyereka ko turi kumwe n'iby'umugisha kubagira murabizi nk'uko nkunze kubibabwira muri abantu b'ingenzi cyane kandi cyane mbese muri abantu b'agaciro ikimera nateguye rero uyu munsi mpa n'abashyashya ikaze ni iki kimera cyitwa isadara. Isadara ni ikimera kizwiho mu gukoreshwa uburyo ubwo ari bwo bwose wagikoresha mu kurinda imyuka mibi cyangwa se mu guhangana n'imyuka mibi. Icya mbere ni isengesho murabizi ni rwo rukuta rukumira ibyo byose ariko bitabujijwe kuko dufite n'ibimera byakifashishwa cyane cyane mu buvuzi mu bintu bikomoka ku mbaraga z'umwijima. Ubu burwayi bukomoka ku mbaraga z'umwijima ni uburwayi kwa muganga batabona, ni uburwayi abantu badaha agaciro. Nyamara umuntu wibasiwe n'imyuka mibi ni wa wundi ugera igihe ukabona nta cyizere akifitiye, nta kwiyitaho, nta guhagarara ngo avuge ngo iki nagikora kandi nkagishobora. Icyo cyizere nyine iyo utagiye ukifitiye biba ibyo byose ntabwo byakunda. Mbese nta kumva ko kuba kanaka wenda afite iki kintu runaka ashoboye nawe yagishobora. Ntabwo bavuze ngo akore nk'icyo kanaka yakuze, ariko kuba uriho byonyine we ntabwo abifata nk'aho. Mbese uyu muntu aba yarajagaraye hahandi ushobora kubwira umuntu mu gitondo ukamubwira uti rero ejo dufitanye gahunda iyi n'iyi, ejo hagera ukabamubaza akakubwira ati narabyibagiwe pe nta kintu nibuka. Hari ukuntu umuntu yibagirwa bitewe n'uko afite imirimo myinshi, wenda bigasaba ko kugira ngo yibuke azajya yandika ku gapapuro noneho bikamufasha kwibuka. Iki kintu gikunze kuba ku bantu bakora ibintu byinshi bakabikorera icyarimwe nta bushobozi bwo kubikora bafite. Ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi ni ukuba utakaza imbaraga nyinshi ntazo winjiza. Abantu rero bakora ibintu byinshi mbese nta byinjiye ngo nibura bizibe icyuho za mbaraga zasohotse, bene uyu muntu akunze kwibagirwa cyane. Usanga kandi iki cyo kujagarara nacyo kibarangwaho. Nari ndi kubasobanurira ko kujagarara kose kudaterwa n'imyuka mibi, ahubwo hari ukujagarara bitewe n'uko ufite gahunda nyinshi, ufite ibyo gukora byinshi, kandi nubwo utakaza izo mbaraga mu gukora ibyo byinshi ntabwo uzigaruza. Nta biryo bizigaruza, nta mafunguro azigaruza, nta byo kunywa bizigaruza, ibintu nk'ibyo twagiye dukomeze. Cyangwa se bene bano bantu bakumva barahungabanye, ubundi bakunze kurangwa no guhungabana, nta kintu cy'ihumure kiba kiri muri bo, nta kintu cyo gutuza, mbese niyatuje uba ubona ajunjamye. Ibi rero ni ibintu abantu batazi ko bigira ingaruka ku buzima, kandi bigira ingaruka. Ugasanga umwana afite imyaka mike cyane, uramutuma kuri botike ni n'amafaranga makeya, wenda yageze no mu mwaka urenze uwo yakabaye azi kubara imibare. Uramutuma ntazayo bamugaruriye, ntabaza ngo iki nangahe, nibyo umutumye akazana ibibisikanye nabyo, mbese hakabamo guhuzagurika. Iki kimera rero gishobora kwifashishwa muri ubu buryo bukurikira ku bantu bafite ibi ngibi mvuze haruguru. Mushobora gufata utu tubabi tw'iki kimera cy'isadara mukabitogosa mu mazi, noneho mugashyiramo n'umunyu uriya wo mu nyanja, mukaza gukaraba aya mazi ari kugakaraba usenga, mbese wihumanura iyo myanda yose kuriho, uko kumva uhuzagurika, uko kumva udatuje, uko kumva wiyanga, uko kumva warahungabanye, uko kumva ujagaraye, kose kukuvaho mu izina rya Yesu. Ibimera byifitemo imbaraga Imana yabiremanye, hanyuma ukabikora wenda iminsi ushaka, aha nta minsi runaka. Icy'ingenzi ni uko wowe wumva hari impinduka wabonye. Ubundi buryo kino kimera gikoreshwa ni amasabune agikozemo. Mushobora gukaraba amasabune agikozemo ku batuye aho batabona kino kimera
ntabwo abantu bose batuye hari ibimera cyangwa se hagakoreshwa amavuta, haba hari amavuta akoze mw'ibi bimera nko ku bantu bagira ubute cyangwa se batabona iki kimera. Noneho aya mavuta yacyo yo ushobora kuyafata wenda ukayisiga nko mu biganza cyangwa se ukayavanga n'andi yo kwisiga cyangwa se ukayisiga yonyine umuntu agiye kuryama nijoro. Kuwabura amavuta ashobora gukoresha isabune. Waza gukenera isabune yo mw'iki kimera yaza kumbaza. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharinge no kubandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.